baransetse cyane kuko twari tuzi ko iwanyu uri cyanza rwe ibugoyi muri abantu mugendera ku kuri kubona umuntu bamufata bakamutera amabuye bakamwica ngo yaroze abantu Ni nyuma yaho bamwe mu baturage bo mu rwego cy'anze kwa karere ka Rubavu bafasha umukecuru twa Mukarukundo Elena w'imyaka 62 bakamwicisha amabuye ubuyobozi bw'intara y'Iburengerazuba burasaba abaturage kwirinda kwiyanira nk'uko abaturage babikoze bamushatse baramubura bamubuze baje gutema izo ndoki abandi bagomya kumuhiga aho bamuboneye baramuzana bamwicira hari indoki bamaze kuzitema uyu mukecuru bamwishe ntahari ariko amakuru numva yuko yagiye abakamukura ahantu ku mukecuru wundi mu bagega bakavuga ngo ntobara mwiciriyo bakamuzamura bakamwikira hano kwakize mwabo twumvaga yuko bamwicishije amabuye numvise ko bamwicishije amabuye baya mutera nuko hano hafi abanabuze na esanze no kumutwika barubanza baba bamutwitse abana mwishe na abana bababajwe nuko urugero rwabo rupfuye bakundanaga basenganaga bagira gute ariko ubwo twanabibara ngiki twabibara ngurugoma nanone kandi bakomeje bavuga ko ngo ari kuva kirenya kwigendera mu Karukundo Elena ngo bamukeka wa marozi kuva kera banavuga ko ari umurozi yarakwiriye gupfa yarabikwiriye kubera ko yari yarajengereje abantu twewe tubabajwe nabo bana rwa rurubyiruko rwari kuzakorera igihugu ejo hazaza bakabyara n'abana bagakorera igihugu kumva ngo umuntu yabaroze rero barapfa urukumva ko ari ikibazo umurozi yishe umusore w'imyaka 15 yica n'umukobwa wo bakurikirana none rero twebye ntaho twaje gushingura umurozi arashingurwa na benewe ntabwo twaje kumushingura urarashingurwa n'ubuyobozi ntabwo mujye gucukura twewe kenze nibatanga amafaranga go kuja kumushingura nanone kandi bamwe mu baturage baganiye na BTN TV bayitangaje ko ngo batekiye neza ikemezo cyafashwe n'aba baturage ndabwo twacyakiye sawa kuko byakabangombwa yuko yari gushinzwe ubwo burozi arangije gushinzwe ubwo burozi akegera inzego zibishinzwe byabangombwa byamufata bakamuhana twabonye rwose ko ibyo bindu ari bindu bibabaje cyane ni bindu bigayitse ari inzego z'umutekano bagomba kujya ku mutekano bakaja mu buyobozi bakarega umuntu wamuroze yaba ngombwa bakamuhana babona yuko yabakoreye ikosa ari kwegera ubuyobozi bubishinzwe amara kubwegera hari inzego z'umutekano hari polisi bagakora angete basanga ari byo koko bakamushikiriza ubutabera bakamuhereza igihano kibikwiye nyuma yo nyakwigenda mu Karukundo Elena yicishijwe amabuye ubuyobozi bw'intara y'Iburengerazuba bwasaba abaturage basaba kwirinda kuzongera kwiyanira nk'uko bagenzi babo babikoze ufata amabuye ukayatera umuntu kugeza igihe apfiriye ntibaga muri bibiliya wamuteye amabuye kugeza igihe apfiriye ntabwo ari ibyaha mureke tubigire amateka ntabwo ari iby'i Rwanda ntabwo ari iby'icyanza rwe ntabwo ari iby'iruho ntabwo ari umuntu Uretse kwiyanira kuba ari icyajyanwa n'amategeko mu gitabo cy'amategeko n'ibya mu Rwanda ateganya ibihano ku munsi w'amajwi n'urukiko icyaha cyo kwica igihano gishobora kugera ku gifungo cya burundu Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu Aisha Chie Jean de Dieu ni umuturage utuye mu karere ka Nyarugenge avuga ko yohereje umwana we ku ishuri aho yigaga ku kigo cya Kabusunzu ku wa gatatu w'icyumweru gishize ariko kugeza n'izisaha ngo akaba yaramuburiye irengero ikibazo afite ni kurangisha umwana wanjye yabuze ku wa gatatu umwana yagiye ku ishuri ntabwo yagarutse umwana agiye ku ishuri ajya gukora ibizamini nk'abandi dutegereza ko ataha saa sita turaheba turategereza kugeza saa munani saa cyenda nibwo imvura yaguye imvura imaze guhita noneho tujya kumushaka ku kigo aho yiga tuhageze batubwiye umwana ko yatashe kimwe n'abandi ariko umwana ntabwo twigeze kutumubona kugeza n'uyu munsi ubwo yabuze ku wa gatatu umwana bamwita ahishakiye arupfa uyu mubyeyi yakomeza asaba ko uwabona uyu mwana yamuhamagara kuri nomero zikurikira tuza ko uwamubona wese ko yatumenyesha cyangwa se akamenyesha inzego zimwegereye ariko umugiraneza aramuka amubonye yaduhamagara kuri nimero ikurikira 078 12 5 3 43 cyangwa se agahamagara kuri 078 060 5 1
Uyu mwana yitwaga Ayishakiye Arufa yigaga mu mwaka wa mbere mu mashuri abanza yari afite imyaka 5 y'amavuko akaba yarabuze ngo yambaye n'iniforume yo ku ishuri uko bari bamwereje ku ishuri n'ubundi bikarangira datashye ngende Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ni bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Nyaruvumu mu murenge wa Rukira mu karere ka Ngoma bagaragaza ko abangamiwe n'ikibazo cy'inzoga z'inkorano zikorwa hifashishijwe ibintu bigira ingaruka mbi ku buzima bw'abazinywa zikomeje kugaragara muri aka gace, bagahera ko basaba ubuyobozi ko bwabafasha bagacuba ubwoko bw'inzoga ngo dore ko akenshi ibikorwa nyamara abayobozi bahari kagari ka Nyaruvumu mu murenge wa Rukira uno mudugudu w'urugendo kerejewe nyigira ina nasanga urwaga rw'umwimerere urwaga rw'umwimerere n'urwaga benga mu munsi bakazarwarwa nk'ejo cyangwa ejo bundi bakubashyiragamo amasaka bakenya ibitoki ariko noneho nakagari kose nkabasaba ko mu by'ukuri barimo bakora inzago z'inkorano iyo ugiye kureba mu by'ukuri harimo akarengane ko harimo n'ihohoterwa kuko bino bintu by'ikoranabuhanga bakoze aba abenzi nibo ndi gutunga urutoki kuko bo barimo baratuye barafata ibitoki byakavuyemo inzoga eshatu bakazigamo inzoga 20 biri mu murenge mu kagari ino mu kagari nimugiye nimukora isesengura muzabibona ahantu henshi nimukore ubutukunzi kibazo ukiri ubuyobozi busa nkaho ngira ngo inzego z'ibanze mvuga umudugudu akagari n'umurenge mushyiremo akabeho hari abatekinisiye n'umurenge hari abatekinisiye ariko ntabwo bari bakamenya akenshi ibyo kureba inzego z'ibanze zinjira mu kibazo ariko havutse ikibazo ntabwo barabasha gutahura ingaruka twebwe abaturage tunywa zino nzagwa tuzahura nazo. Urugero natanga nuko umwana wikanga mukanya kuye maso umwana akagwa mu rwogo kugi bintu pakimaya ishimo mandazi ishimo mu rwago amasa 3:30 urwago rwa rwahi ntago ari byo mutukorere ubuvugizi kirahari kibazo cy'inzoga z'inkorano rwose kirahari niba umuntu yenze icyo bita umuneno mu kinyarwanda umuhama mu kinyarwanda inono ibiri kavamo amabido 10 y'amazi hakajyamo iriya hakajyamo isukari hakajyamo bakimaya niyo uko bayita bakimaya arirwo ruvite ni ukuvuga ngo niba inzoga yagahiriye umunsi igahira amasaha umuturage agashyira mu nda ni ukuvuga ngo ntabwo biba ari inzoga ntabwo ari urwagwa pe ingaruka azabura ni ukuvuga ngo muri iyi minsi dufite indwara za kanseri cyane zigaje cyane zirimo kwica abaturage ni ngombwa ntabwo warya biriya bintu ngo ubure kubura ibibazo mu mubiri wawe nk'amakanseri erega n'inzoka ntizabura ibyo bintu byose kuba ari imyanda ntabwo ari ibintu byubaka umubiri ni biwusenya muri make rero rwose ntabwo bishamaje inama nabagira ni uko bahagarika izo nzoga z'inkorano bakunda urwagwa ahubwo niba igiciro cyari kiri 500 ariko umuntu akarya ibiryo ibintu bifututse bifite gahunda twasaba inzego zishoboka zose kuva mu nzego z'ibanze iz'ubuzima zigahaguruka zikarwanya iki kintu cy'inzoga z'inkorano. Mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'impamvu izi nzoga zidacika muri aka gace kandi hari n'urutoki rwabafasha kwenga inzoga zitari inkorano ku murongo wa telefoni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rukira Buhiga Josue yavuze ko iki kibazo bagihagurukiye kuri ubu n'ababikora bakaba bamaze kubireka. Zarabu wari baturangiye twagiye dusanga atari byo aratudukingura tureba ahantu hose na polisi na daso natwe bari dufite amakuru ariko twaragiye dusanga ari ukubesha byigeze kubikora kenshi twagiye rwose shike aho batubwiraga hose turashaka turazibura ariko baratubwira ati uwo mugabo aratubwira ati narazikoraga pe ariko kuva bihagaritswe n'ababireke bari kurumva ko nimba narigeze kubikora benshi baracatanga ayo makuru. Usibye iki kibazo cy'inzoga z'inkorano rimwe na rimwe zikurura n'urugomo muri uyu murenge abaturage bakaba banahangayikishijwe n'ubujura bw'imyaka cyane cyane ibitoki akenshi bikorwa n'ababyiba bakabijyana mu masoko. Fulgence Mubashankwaya BTN TV
mu murenge wa Rukira mu karere ka Ngoma ho mu ntara y'Iburasirazuba. Aba baturage baravuga ko ubujura bwadutse muri aka gace bwiganjemo ubwo gutobora amazu kwiba amatungo ndetse n'imyaka yo mu murima, iki ngakaba ari ikibazo giteje inkeke ku baturage bo muri uyu murenge wa Kamubuga w'akarere ka Gakenke. Abashura bo baratuzengereje, umuntu ari kwitera utugozi bijumba, bari kurara mu bijumba, amasaza nk'aya bakararamo, ibirayi, ibishyimbo, barara bahisha imifuka. Amatungo mu bavuze bati mucane kurara n'amatungo mu nzu, ntiwara itungo ni ukurira kuzirika ku gitanda cy'uburiri uryamyeho. Inka nayo ni ukugera ku mugoroba ukayikura mu kiraro ukayisara muri saa. Ubujura bw'ino habura akazi ushobora no kuryama ugasanga inzu bayitobwe, uri kuryama watubira gato waba udacunze umutekano wawe bwite ngo urare hanze ugasanga byaranye. Ikibazo cy'ubujura cyo kirahari, nk'uwari inka bafatiye hano hirya ejo bundi yarivuye mu wundi mudugudu irahakurya, ariko abantu bayibye ntabwo babasha kugaragara, bahise batoroka baracika. Hari abajura bari gucukura amazu ejo bundi twarabyutse, umuntu wanjye arabyutse asanga inzu bayipfumuye, ariko intanga hari abajura bamaye bobo bamwe bigwa b'umujyi batafite akazi. Akarere ka Gakenke mu murenge wa Kamugani ngo rwambere gufite abajura kudakora nyine urukubona ko ari bwo bukuru busamba. Nk'ubu njyewe aka karima nakanje nako nishakiye mvuye gukura mu mututu yayo ntugurishe wene nabonaga agasururu, ariko undi nukwigwa rerera agataha nimba afite nyina akaja kurya. Nk'ubu nkawe nimba wiguriye agatungo bakaba bakanyujije hariya, wagura agahene nangwa agakuko bakanyuza hariya, nibyo bibereyemo. Ubwo abajura rero waba ufite nk'agatama agatama ibinyagakomeye bagatwara waba n'abakomeye mamotorika. Dore umuhungu hari umusore hirya ha ejo bundi bamutwaye imoto kandi yari iri mu nzu, bararima inzu barayitwara. Ufite agatama batuma inzu bayirima batakwica akaba ariyo bajyana ukagutomboye. Ntawe bajyaga bahabwa utugurube ntiwakubakira aha hanze nabo b'abagabo ngo uzayisangeho. Kubera uburyo bahangayikishijwe n'iki kibazo cy'ubujura bwadutse muri aka gace, aba baturage barasaba inzego z'ubuyobozi kubafasha kubuhashya kugira ngo bature batekanye. Ibyo kugabanya kwaba mwenda nk'ubuyobozi kuturengera bwakirukanka mu bisambo nka kwa kundi wenda bavuga ati katubakangemo uwo bakeka nk'iyo bamukanzeho hari uburyo acika intege. Njyewe icyo nemeza ni ukuvuga ko uwo bazi ko ari umujura nk'ubuyobozi butwegereye nka Gitifu nangwa iki nangwa Cyayimani nangwa umutwara Sibo yagiye akora raporo abo bantu bakatuvamo. Nuko baduha abashinzwe umutekano bakarinda, ariko hajya n'uwo muntu yabakeka bakamushikiza nubwo bumwe wabafata leta ikaba yabagaruye ntibabafunge. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kamubuga Nsanze Amahoro Gaspar aravuga ko mu rwego rwo guhangana n'iki kibazo hari bamwe muri abo bajura bagenda bafatirwa mu cyuho bakajyanwa kugororwa, abandi nabo ngo bakaba bagishakishwa. Ubujura iyo umuntu yafashwe yibye ajya kugororwa kanareba n'ibyo yangije aguhamaga akajisha amakuru yagaragara ko umuntu kubera ari umujura akajya kugororwa. Naho abatora amazubu ntekereza ko hari kesi ebyiri ziri kuba muri iyi minsi kandi abakekwa barafashwe bagiye kugororwa, turacyakugira ngo turebe kuko nimba ntabandi baba barasiye babyishe inyuma. Aba baturage kandi baranavuga ko ubu bujura bushobora kuba bukorwa na rumwe mu rubyiruko rwirirwa rwicaye rutagira icyo gukora bwakwira rukishora muri ibyo bikorwa by'ubujura ndetse n'urugomo. Aha akaba ari ho aba baturage bahera basaba inzego zitandukanye guhagurukira iki kibazo. Gaston Nirembere, BTN TV.